稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏珊娜西Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana mu minota mikeya mwakoze kuza mu nzu y'Imana Imana ibahe umugisha mwakoze kubwira intambwe mwateye ibi ni byiza Imana irabikunda iyo twateranye nk'uko binezeza Imana ikongeye ikanezezwa cyane no kubona duciye bugufi kubw'ijambo ryayo kugira ngo dutege amatwi twumve icyo Imana ivugana natwe rero Imana yampaye ijambo ariko mbere yo kugira ngo turisome turivugeho gato reka tubanze dusenge Mana turagushima kuko uri Imana nziza turagushimira urukundo rwawe rwinshi turagushimira kwenda kwawe Mana waraturinze twebwe twese warakoze kuturinda icyubahiro ni cyawe tugerere magingwa ya mwami duhume kumuko wabazima ntacyo twatanze na gito ni neza n'ubuntu ugira turabigushimiye wakoze rero kuduteza intambwe yo kuza mu nzu yawe Mana nabyo tubiguhereye icyubahiro rero tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe imitima yacu iciye bugufi ngo twumve icyo uvugana natwe Mana vuga natwe twumve kandi ni ukuri Mwuka Wera atuyobore tubashe kumvira ubushake bwawe urakoze rero reka icyubahiro kibi cyaba ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen rero tugiye kumva ijambo ry'Imana dusoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice ni cya 22 turahera ku murongo wa 24 tugeze ku murongo wa 30 mutwe w'amagambo haranditse ngo abigishwa bajya impaka z'ubukuru maze habyuka impaka muri bo ngo ninde muri bo ukwiriye gutekerezwa ko ari we mukuru arababwira ati abami b'amahanga barayategeka n'abafite ubutware bwo kuyatwara bitwa ba ruhekera ababyeyi ariko mwebweho ntimukabe mutyo ahubwo ukomeye muri mwe abe nk'uworoheje n'utwara abe nk'uhereza umukuru ni uwuhe n'uherezwa cyangwa n'uhereza suherezwa ariko njyewe ndi hagati yanyu meze nk'uhereza nimwe mwagumanye nanjye twihanganana mu byo nageragejwe nanjye mbabikiye ubwami nk'uko data yabumbikiye kugira ngo muzarye munywe mwegereye ameza yanjye ubwami bwanjye kandi muzicara ku ntebe z'icyubahiro mucire imanza imiryango 12 y'Abayisiraheli ni ijambo ry'Imana uyu ni Yesu wavuganaga n'abigishwa be abigishwa ba Yesu bari bafite umugisha wo kubana nawe kenshi no kuvugana nawe kenshi n'umugisha kubana na Yesu kenshi n'umugisha kuba imbere ye cyane n'umugisha kuganira nawe n'umugisha kuba mu ijambo rye n'umugisha rero aba bigishwa bari bafite umugisha wo kubana nawe no kuganira no kuwusobanuza ibyari biri ku mitima yabo Yesu rero akabakundira ko bahisemo neza bahisemo kumukurikira bahisemo kureka ibyabo baramukurikira kugira ngo bagendane nawe mu murimo yari afite wo gucungura isi mu murimo we yari afite wo kuzana inkuru nziza mu isi wo kuvuga ubutumwa bwiza rero yarabakundaga bakamwisanzuraho kuko bamubonagamo ineza nyinshi urukundo rwinshi rero akamuntu nikabura bahoranaga impaka zo kuvuga ngo tukurikiye twakurikiye Yesu ni byiza turagendana ni byiza ibyo akora turabishima ariko se mu by'ukuri muri twe kwatatubwira umukuru wo ari we ninde uzaba mukuru wese azatoranya nde se ninde uzayobora nyine izo mpaka bazibonaga mu mitima yabo rero Yesu akabibona ko bari kwiburanya nyine mu mitima yabo arababwira ati abahengero arababwira ati abami b'amahanga barayategeka n'abafite ubutware bwo kuyatwara ngo bitwa baruhekera ababyeyi ngo ariko mwebweho ntimukamere mutyo
ahubwo ukomeye muri mwe abe nk'uruhije n'utwara abe nk'uhereza ngo umukuru nuwuhe nuherezwa cyangwa nuhereza ngo suherezwa ngo ariko njye ndi hagati yanyu meze nk'uhereza akitangaho ingero akatangaho ingero murimo ko hari n'igihe yabonyeje ibirenge rwose bikanabatangaza ni gute twogeje ibirenge hanyuma igihe cyo gusangira bakabona ni wiyo kubahereza nkaho ariwe bagahereje rero akabigisha akavuga ati ahubwo wumva ko akomeye aba ari uca bugufi yorohe akorera abandi urumva yarabigishaga rero Yesu ni umwigisha mwiza na n'uyu munsi aratwigisha ijambo rye riratwigisha rero harahirwa nyine abumvira iryo jambo harahirwa abagerageza gushyira mu bikorwa icyo ijambo ry'Imana rivuga ku murongo wa 28 reka bariho mvuga cyane kandi naho hariho message hari uyu munsi arabitegereza arababwira ati nimwe mwagumanye nanjye twihanganana mu byo nageragejwe abari mu mbara bakunze aravuga ati mu by'ukuri mwagendanye nanjye kandi twaragumanye mu bigeragezo yagendaga ahura nabyo urabizi ko abafarisayo nyine bavugiraga abatambyi bakuru batamwumvaga abantu rwose bavuga ko yigereranya abandi bakavuga ko yifata yigize uwo atari we abandi bakavuga ngo yigize imana abandi bati ibyo ukora witegekwa nande mbese bakamurwanya cyane rero abigishwa be bamugumyeho ubwo yarwanywaga ubwo yangwaga ariko aba bamunambaho ntibamuvaho ntibita ku magambo ntibita ku mabwire ntibita ku rucantege bamunambaho arabikunda cyane ati imwe mwagumanye nanjye igihe cyose turihanganana bagendaga ku zuba bakihangana bakagenda mu mvura bakihangana bagasonza muri wa kwa bigeze kubona n'igiti cy'umutini nubwo twabyigishijwe bakibwira hari ngo baribone nk'imbuto bariye bageze ku giti cy'umutini barazibura bumva ko bahuraga n'ingorane ariko Yesu arabashima cyane ati twarihangananye mu bibazo mu bigeragezo mwagumanye nanjye arishima arabashima cyane nimwe mwagumanye nanjye twihanganana mu byo nageragejwe ngira ijambo rikomeye cyane ngo nanjye mbabikiye ubwami nk'uko data yabumbikiye kugira ngo muzarye munywe mwegereye ameza yanjye mu bwami bwanjye amagambo meza cyane ukuntu mwihangananye nanjye ntimwamvaho ibyo nageragejwe mu byose uko banteragana kose uko bagenda bantuka kose uko bamvuma uko bansebya uko bamparabika ariko murakomeza mugumana nanjye muba hafi yanjye muranshyigikira turagendana ariko ntawagendanye na Yesu uvira amaho ahemba neza aravuga ati nanjye mbabikiye ubwami muzicara murye munywe mwegereye ameza mu bwami bwanjye ibintu byiza cyane mwe mwagumanye nanjye mutaciye ku ruhande mutagiye mu bindi rero iri jambo ry'Imana riri kubwira abantu babirimo neza abantu bari muri Yesu neza abantu badatandukira ngo bajye mu bindi abantu bavuga ubutumwa bwiza uko bugomba kuvugwa abantu bari mu nshingano abantu bari muri misiyo Yesu yadusigiye yo kwamamaza ubutumwa bwiza mu mahanga yose abantu bakizera inkuru nziza abantu bakigisha urukundo abantu bakigisha kwihana ibyaha abantu bagakundana abo ngabo babigumyemo Yesu ari kubabwira ati mwe mwagumanye nanjye mwagumye mu nshingano ntabwo mwatandukiriye ntimwagiye mu bindi ntabwo mwararikiye ibindi nanjye mbabikiye ubwami Imana ishimwe ijambo rizi dukebura tubigumemo twe gutandukira kubera ko muri iyi minsi ya none abantu bari gutandukira bakava mu byizerwa bakajya mu bindi bakajya gushaka indamu bagakora ibyangwa n'uwiteka bakavuga ibintu bidashimishije bagakora ibintu bitukije izina ry'Imana abo ngabo rwose bababaza Yesu ariko uyu munsi Yesu ari kubwira abagumye muri we abagumye muri we by'ukuri abagumye mu nshingano abirinze ibyaha abirinze ubugome bw'isi Imana idufashe abirinze inzangano abirinze ubugambanyi abirinze kurobanura ku butoni abo ngabo
niba ari kubwira ati mwe mwagumanye nanjye mwagumye mu ijambo ryanjye mwagumye mu kuri nanjye mbabikiye ubwami Imana ishimwe tubigumemo neza twe gutandukira abantu bareke gutandukira abantu bagumane na Yesu bakora inshingano ze bakora icyabasaba iri jambo ry'umunsi niko ritubwira mwagumanye nanjye mwihanganana nanjye mu byo nageragejwe ntimwanta ntimwagenda hari abantu bahura n'ibigeragezo bitu ugasanga bavuye mu byizerwa hari abantu bahura n'akabazo gatugasanga bahindutse abasazi Imana idufashe cyane umuntu yahura n'akabazo ugasanga avuza amagambo atavugwa hateye ikintu cyo guhangana abantu bagahangana ntabwo ari byiza ntabwo Yesu abikunda ariko hari ababigumyemo neza hari abagumye mu kuri abo ngabo Imana ibahe umugisha abo niwe Yesu ari kubwira ati mwe mwagumanye nanjye murihangana ibibazo biraza murihangana ubukene buraza murihangana ntimwatandukira ntimwabivamo ntimwakoze izina ryanjye isoni nanjye mbabikiye ubwami Imana ishimwe tugume muri Yesu neza tugume muri Yesu neza ngo kandi muzicara ku ntebe z'icyubahiro mucire imanza imiryango 12 y'Abayisiraheli kugumana na Yesu kugumana na Yesu kugumamo neza kuguma mu ijambo ry'Imana umuntu ntatandukire umuntu ntarengere ahubwo agakora ijambo ry'Imana risaba ntagumanye nanjye ntago mwantereranye bantu baranyanze murakomeza murankunda baramvuga baransebya murakomeza murankunda murakomeza muranshyigikira murakomeza dukomeza umurimo mu bibazo mu ngorane turakomezanya icyaduha uwo mutima wo kuguma kuri Yesu ukomeza mu nzira nziza komeza umurimo w'Imana ukomeza kuza mu materaniro ukomeza kumva ubutumwa bwiza ukomeza gusenga gukora imirimo myiza y'urukundo tukabigumamo Yesu nibwo tubona akavuga ati mwe mwagumanye nanjye mwagumye mu byo navuze rero Imana ibahe umugisha bene data kumva ijambo ry'Imana tugume muri Yesu tugume mu nshingano tugume mu ijambo ry'Imana dukomeze dukore ibyo Yesu ashaka nawe ingororano zirahari ingororano zirahari ibyo adutegurira ni ibyiza ntabwo ari ibibi imigambi y'Imana kuri twe ni myiza imbere ni heza bene data twe tugume muri Yesu tugume mu ijambo rye tugume mu murimo we Yesu ibyo adutegurira ni ibyiza Imana ibahe umugisha reka dusenge Mana turagushimye uri Imana nziza uri Imana y'urukundo turagushimira ijambo ryawe ritweretse neza ko abagumanye nawe by'ukuri bakakubaho akaramata abo ngabo babikiwe ubwami babikiwe ibyiza n'abanyamugisha Mana utuye guhagarara muri uwo murongo wo kuguma mu byawe neza wo kuba mu ijambo ryawe neza wo kwirinda mwami kugira ngo natwe tuzice dusangire nawe ubwami bwo mu ijuru urakoze mwami abumvise ijambo ubahe umugisha n'abazaryumva nyuma nabo bahabwe umugisha mwami Yesu Kristo twese tugume muri wowe tugume mu rukundo rwawe tugume mu mbabazi zawe tugume mu ijambo ryawe dukore ubushake bwawe mwuka wera dushoboze kandi natwe duce bugufi twumvire kandi kugira ngo mwami tuzahabwe ingororano urakoze rero icyubahiro tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si